nje ku ruhande rwanje ikintu nifuza ko nkitangaza makuru bajya babishikariza umugenzi akaba ari uzana gatambaro ko muri casque kuko twebwe ako twatwazanye nako guhanagura moto n'ubundi sinakamango bikundi kuko kaba gafite umwanda ngahanaguza ivumbi ryo kuri moto ariko none batubwira ko tugomba kugira isuku ariko nta kintu cyo kuvuga ngo igitambaro nta byavuzwemo ntabwo nabyumvishe keretse nabyumvishe naba ariko ntabyo numvishemo kandi nateza amatwi yose ubwirinzi bw'iki cyorezo cya coronavirus ubuzi hiki mbonye njewe nagumye mu rugo nkaraba intoki ko bikwiye aho ngeze hose ndakaraba ikindi cyakabiri nambara agapfukamunwa mbese amabwiriza yose uko yateguwe uko bayatumenyesheje narayubahirije kugeza ubu ngubu nibwo narinsohotse mu nzu kuva corona yaba nibwo narinsohotse mu nzu nje gushaka amafaranga nta nayo narimfite mu byukuri nuko rivuga ngo rero nakarengane ngize gutaha sindi ubona uko nta guko motari ayitwaye ubuzima bwabo ntunze ntiburi bubeho kuko narimvuze nti wenda mbonye icyo nagira wenda nakaraka moto mbonye byanze nakagurisha bakarya none nako baragatwaye kandi nta bushobozi mfite bwo kuzajya gukura kugakurayo Amaro y'Imana mwebwe mwesemo gukurikira BTN TV ndi ndahiro Valence papi nkuko bisanzwe ndi mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge akaba ari mu mugi wa Kigali tariki 6 kwezi kwa gatandatu mwaka wa 2022 ni nyuma y'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri yarayiteranye muri village Rugwiro ikayoborwa na nyakubahwa president wa Republika Paul Kagame mu byemezo by'inama y'abaminisitiri byabaye ngombwa ko hari bimwe mu bikorwa byari bigisubitswe ariko byasubukuye harimo nko kuba abatwara taxi moto mu mugi wa Kigali bagomba kugaruka mu mirimo yabo ariko hubahirijwe amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya coronavirus umumotari yasabwaga kuza muri uyu muhanda yujuje ibisabwa harimo umuti uzwi nka sanitizer mu ndimi z'amahanga n'umugenzi ugiye gutega moto akabahabwa agatambaro ko gushyira mu mutwe mu rwego rwo gukuramo casque ikongera igakoreshwa n'undi mugenzi bamwe mu bamotari ntago babashije kubahiriza izi nshingano kuko bafashwe na polisi ndetse na moto zabo zigapakirwa ku ruhande rw'abamotari bavuga ko batarenganye ariko bagasaba ko abagenzi nabo bakagombye kubigira umuco uvuye mu rugo akageza na gatambaro abona kuri ubuziranenge ari bwambare muri kasiki mota amahoro y'Imana amahoro urakomeye ndakomeye ku munsi wa mbere wo kuza mu muhanda nyuma y'iminsi itari mikeya gahunda nta yindi ari kuguma mu rugo mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirus moto bayigukuye hejuru bigenze bite bayinkuye kubera iki kubera ngo mugenzi atambaye ngagatambaro ko mu mutwe iki kintu kiragutunguye ntabwo mwari mukize nge nacyo narinze ko ari umuti gusa narinze ko ari umuti wabo ufite umuti utera muri kasike ubundi ukawushyira mu ntoki niko narimbize nazindutse mu gitondo bafashe mu gitondo ntabwo narimbize Nibyo gatambara nago narimbiza ariko ubwo ubundabimenye nago nzongera. Urabimenye nago nzongera. Nago nzongera ka. Ariko nawe urabona ko bikuye ko muri casque imbere hagomba kuba harimo agatambara. Birakwiye ariko gena narinzi ko ari umuti. Noneho ni iki musaba abagenzi kugira ngo mbo barinde kugwa mu byago nk'ibi? Abagenzi turabasaba kugura ingofero cyangwa udutambaro two mu mutwe. Bivuze ngo ku ruhande rwanyu ntago murenganye. Ku ruhande rwacu nago turenganye ariko nabyo twari tuzi. Urakoze cyane. Mm. Mahora mahora. Tubwire uko bikugendekeye. Bo, barampagaritse. Basanga bategeka umugenzi ko akuramo casque, basanga nta gatambaro karimo. Nicyo bamfatiye. Ku ruhande rwawe urarenganye cyangwa nturenganye? Urarenganye. Urarenganye. Cyo bita karengane ni iki? Cyo nita karengane nuko mu mabwiriza numvishe kuri radio gatambaro ntako numvishemo. Ikindi cyakabiri niba hariho icyari kibaye cyabagombaga no guhana umugenzi kuko twese amabwiriza tuyumvira kuri radio numvaga rero twe tutabizira kubera ko n'umugenzi bibaye cyane we yabibazwa amabwiriza avuga iki amabwiriza yavuga ko moto zikomoye nyine badutwara abagenzi ariko none batubwira ko tugomba kugira isuku ariko nta kintu cyo kuvuga ngo igitambaro nta byavuzwemo ntabwo nabyumvishe keretse nabyumvishe naba ariko ntabyo numvishemo kandi nateza amatwi yose ubwirinzi bw'iki cyorezo cya coronavirus ubuzi hiki mbonye njewe nagumye mu rugo nkaraba intoki ko bikwiye aho ngeze hose ndakaraba ikindi cyakabiri nambara agapfukamunwa mbese amabwiriza yose uko yateguwe uko bayatumenyesheje narayubahirije kugeza ubu ngubu nibwo narinsohotse mu nzu
kuva corona yaba nibwo nari nsohotse mu nzu nje gushaka amafaranga nta niyo nari mfite mu byukuri nuko rivuga ngo rero nakarengane ngize gutaha sindi ubona uko nta guko moto barayitwaye ubuzima bwabo ntunze ntiburi bubeho kuko nari mvuze nti wenda mbonye icyo nagira wenda nakaraka moto mbonye byanze nakagurisha bakarya none nako baragatwaye kandi nta bushobozi mfite bwo kuzajya gukura kugakurayo rwose icyo dusaba nuko ubundi twasabaga imbabazi ngo batubabarire kuko nibwo bigitangira urumva ibintu bigitangira nayo mabwiriza wenda twese tukaba tutayumvishe bari kutubabarira wenda byibuze bakatwigisha noneho wenda byaba n'igihano kuko akazagaragara ko abantu basuzuguye nyuma y'ejo byibuze twe twasabaga ko batubabarira umuti wari ufiteho umuti nari ngufite pe umuti nari ngufite ariko sinzi umuntu nari ngwa ngumfasha ariko ari haruguru keretse nkumurebye kuko nari nicye nari nkumusihereje umutari twari turi kumwe ngwa ngumfasha eh nari ngufite rwose wo muri kasike murakoze namwe bimeze bite ni byiza cyane rero ku ruhande rwawe nawe urarenganye nge nago bandenganyije ne natwaye umugenzi udafite agatambaro ko muri kasike kandi amabwiriza nayo yahawe ariko amabwiriza ku ntebe bayaduhaye batubwiye ati motari niba udafite agatambaro ko muri kasike umugenzi aba agafite nge rero nabyibagiwe ntwari umugenzi atagafite ntago bandenganyije ruhande rwanjye ni iki musaba abagenzi kugira ngo hirindwe kuba turi muri aya makosa kandi uracibwa amande umugenzi ntagiye ngiye ku ruhande rwanjye ikintu nifuza nifuza ko nk'itangazamakuru bajya babishikariza umugenzi akaba ari uzana agatambaro ko muri kasike kuko twebwe ako tuba twazanye nako guhanagura moto n'ubundi sinakamango bikundi kuko kaba gafite umwanda ngahanaguza ivumbi ryo kuri moto twifuzaga yuko mwadukorera ubuvugizi umugenzi akageza asanya agatambaro kuko njye akomba afite ntaza nkaganaguza gutya n'ubundi yaba ari umwanda mu wundi bivuze ngo hakabaye hahanwa umugenzi wo guhanwa umumotari hakagombye rwose kujya hahanwa umugenzi kuko abona afite agatambaro pe ngaka bampanye kandi ngafite mba nakamuhaye ahubwo nuko habayeho iki kwibagirwa nari ngafite rwose ngiye nitwa uzanye ingabire Jean Claude nkaba ndi umumotari ukorera mu karere ka Nyarugenge kugeza kuri ubu polisi ikomeza gushishikariza abatwara taxi moto mu mujyi wa Kigali ndetse no mu bindi bice byemerewe gukora usibye akarere ka Rusizi ndetse n'akarere ka Rubavu ho abamotari bakiri mu kato bitewe n'uko hagaragaye abarwayi b'icyorezo cya coronavirus ko abagenzi bagiye gutwara babanza kubaha uyu muti wa sanitizer ndetse bakanibuka gushyira agatambaro mu mutwe wabo BTN TV mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.